Nese mpindukira mitabona umugabo nyina rundi ruhande ndavuga ati wumvishije ubutumwa baduhaye tujye kubwira abantu arabwa ngo ngiye wese nzoya kubivuga uko ngo ngiye kubivuga bakavuga ngo ibyo ngibyo uvuga ngo ntago bigezweho abandi bakavuga ngo niyo mpamvu ngo udatera imbere wajyuza ni ibintu byiza eh zari ibintu byiza eh twibara ngo tukiri muri bya bintu bivuga ngo ngo ejo ngo tuzapfa reka reka arabwa ngo here mu bimbere cyane wo mwita ngo nabakomeye eh ndavuga ati none se twakora iki kugira ngo ibyo ngibyo byiza tubyirinde arabaga ngo nta gihe nigeze mbatumaho iramwe ngo reba ku munsi munsi wite kumanukira ku bwa Noa baraburiye banga kumva umwuzuri urinda ubice umunsi witeka wongera kumanuka Isodomu ni Gomora barabwirwa nibumva umuriro abatwika wowe tirikirike ati ntibikigezwe nubona utazi utavuga na ri ugiye wifondamo na kari ushaka umukiri tubwa tuvuka nimbwiye ubwa ati zomene irabihinduye ubihireke gabanya kajaga rufite utega amatwi kandi ukanure nkwereke ibyo ngiye kwereka turabashuhuje mu izina rya Yesu aho muri hose mwebwe mwahisemo gukurikira Impanda TV Imana ibahe umugisha inshuti zacu ziri mu Rwanda turabashuhuje umwami Yesu abareho umugisha kandi abagirire neza abiteho abatsindishirize abari muri Amerika ni Burayi hirya no hino muri Afrika no muri Aziya mwese turabashuhuje umwami Yesu abagirire neza abiteho kandi abatsindishirize kuko igihe turimo ntabwo ari cyoroshye ijambo ry'Imana ryaravuze ngo dushobozwa byose na Kristo kuko ari buduhereza imbaraga nkuko bisanzwe ku Mpanda TV nakagaruka jyewe nitwategeka Imana Jemuve ndi umugabo ufite umudamu n'abana babiri nkaba nkunze kuboneka hano ku Mpanda TV aha rero imbere ya kamera murahabona umubyeyi mwiza umukozi w'Imana Imana ikunze gutuma ndetse hari abantu batamubonye hari abantu bamubonye ari ubwa kabiri wenda cyangwa ari bwo bwa mbere ariko uyu ni umuhanuzi kandi Imana ikunda gutuma ngira ngo bakunze kuboneka ku Mpanda TV muramwibuka nubwo hari hashize igihe kinini atagera hano turamushuje rero turamushimiye cyane ko yakiriye ubutumire bwacu ku Mpanda TV Imana imuhe umugisha ya rero ndagira ngo abibwire namara kubibwira ubundi natwe tuze gukomeza gahunda twumva ubutumwa yatuzaniye Imana yamuhaye reka rero musengere nimara kumusengera noneho atwibwire namara kutwibwira ahita nakomerezaho aduhe ubutumwa Imana yamuhaye ndumva twasenga data wa twese uri mu ijuru ndagushimira muri aka kanya wateguye uyu munsi kugira ngo tuvuge ijambo ryawe tuvuge ubutumwa duhaye wohereje umuhanuzi twese turi hano duhanura tuvuga ubutumwa bwiza jyewe ndi inyuma ya kamera wari imbere ya kamera ariko ndagusabye ngo uturindishe imbaraga zawe Mana mu izina rya Yesu nirukanye imivurungano y'abadayimoni mu izina rya Yesu nirukanye Satani n'ingabo ze zose mu izina rya Yesu uturindire umutekano wa Mana we abadukurikiranye nabo barindire umutekano kandi ubahe ibihe byiza natwe uduhe ibihe byiza kwese tugirira umugisha imbere yawe twunguke nkuko abera yongorere Sofia ajya mwibutsa buri hantu hose uko yagiye amuha ubutumwa maze abadukurikiye bose bahabwa umugisha icyubahiro n'ikibi cyawe Mana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen karibu rero Sofia kuvuga neza hano ku Mpanda TV wisanzure wumve ko uri imbere ya bene so baguteze amatwi ngo bumve ubutumwa Imana yaguhaye utuzaniye ya karibu rero utwibwire wibwira abadukurikiye hanyuma unakomerezeho udupfundure kugaseka Imana yaguhaye karibu rero urakoze cyane Imana ibahe umugisha nanye nari mbakumbuye ariko Imana ishimwe kuba nsanze mugiye mu mwuka bazima amasirangire twi Imana Sofia ndi umugore
mfite abana batanu mero kafite bane imana yampaye ndi mugisha mu ndi mwana mana ihimbazwe so bwa mbere kuri turi kumwe kuri icano shuba ko ari nk'inshuro ya gatatu cyangwa kane mba ntibeshye ariko umwami imana ashimwe turamenyeranye turi abantu basangwa kuruba rero niba mpamvu imana ibaye bibatereka ngaruke gusubiza ahandi mwongere muganire na za nshuti imana ishimwe rero imana ihimbazwe ko yabarenze abantu bagikomeje mu buntu bwayo nibakomere kuko umwami aracyariho mfite ubutumwa bubiri rero mu buryo bujyanye n'ijambo ry'imana n'ubundi nahawe nkabwandika katusome ijambo ryo muri Malaki ibice bitatu umurongo wa 19 haranditswe ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro abibone bose n'inkozi z'ibibi bose bazaba ibishingwe maze habe umunsi uzabatwika bashire ni ku Uwiteka nyiringabo avuga akeneza ijambo ry'Imana reka tujye no ku butumwa ndabisobanura nyuma kugira ngo bitubere byiza kandi tubashe kumva icyo umwami adushakaho nari ndi mu mwanya wo gusenga ndimo nasenga Imana hari ukuri nsenga ngasengera umurimo ngasengera igihugu ngasengera itorero ngasengera abantu bari gucika intege ngasengera n'ababivuyemo ngasengera n'abagihagaze kuko ijambo ritubwira ngo ntitukizirikane ubwacu abujye buzirikana na bene so ngiye kubona mbona nari ndabonaga nyine ibyo mu iterano bisanzwe kuri atuye amaterano n'umudugudu mbona nje guterana mugihe nje guterana nsanga nyine amaterano arashyushye icyo cyanangaje ni uko nasanze GMV ari uyoboye amateraniro ayoboye amateraniro mbona amaterano arashyushye ari manini mbona batishye kugira nakererewe abandi batangiye mbona barishimye bari kubyina abagati ariko ninjiye mo imbere mu rusengero neza amatwi numva bari kuririmba indirimbo zanjye za ndirimbo zanjye bari kuziririmba mbona GMV n'ufite ikayi yanjye y'indirimbo registre yashyizemo indirimbo mpita avuga ati ni gute uyu muntu yamboneye ikayi nanjya kubyibazaho ngere kubyibazaho ndavuga ati jamari ntabwo ari bunkire arabwira ukuri indirimbo zawe ziririmba mu rusengero naramuhaye uburenganzira ubwo urwanya nigiriye mu mubiri y'ibyo ndi kureba ubwo mu gihe mpagaze ndi kubitekereza no kureba no kubyina bazibyina bishimye ngiye kuba numva umuntu inyuma yanjye w'umugabo arambwiye ngo Sofia ndakebuka arambwiye ngo gusohoka nkwereke mugendonye ndasohoka nyine urwo akore magaze ku muryango mpita nonye ndasohoka ngeze hanze arambwiye ngo ujya kwicara hari abandi bicaye abandi bari mu rusengero mugihe ndi mu rusengero ntitwicaye mbona bakorera abo bakuruhimbi iyo haba giterane mbona hari intebe zateguye za plastike zitegurwa ahantu hameze nk'ahantu hari agashyamba ariko gateguye n'ahantu ubusitani bwiza ariko mbona hari izindi ntebe ziri hejuru izo ntebe ziri hejuru rero nabonaga hadekoye mbona ameza ariko izo ntebe mbona zo ziri hejuru y'aho twari turi zari umweru zibengerana nkabona zirashashagirana nkareba umuntu uriho simubone nkabona umuntu uriho simubone nabase urabona wicayeho hariya ninde nkabona yambaye ibintu byera najya kumukujya ngo murebe amaso neza ya myenda igahita impeka nkahita nibyiringira amaso avuga ati iriya myenda iri kumena amaso hashize umwanya arambwira ngo gabanya akajagari ufite utege amatwi kandi ukanure nkwereke ibyo ngiye kwereka mpita ava muri ka kajagari kuvuga ngo umuntu ninde ndi kwibaza cyane mpita ntuza icyo gutuza nibwo nagiye kubona mbona neza ndamubonye mbona umwami Yesu yicaye ku ntebe yari yicayeho niyo yandi nabonaga iri gushishagirana ndebye inyuma ye hepfo hakaga umuriro mwinshi hepfo urabona wo kureba ngo buri kikabona nko hepfo mu bikilometero ukabona mu manga hari umuriro kuzamuka mwinshi cyane nka kuri ifuru itwika amabuye ukuntu iba yahiye imeze itanura bo aparicaye hashize umwanya bambwiye amagambo arambwira ngo ngo Sofia ati karame ati wabonye ukuntu abantu bari kubyina mu rusengero ati yeye ngo rero bari abantu bari kubyina mu rusengero
batwawe n'umuziki wo mu rusengero ariko benshi ntibakurikiza amategeko data twese adutegetse kwisambira ngo data yabategetse aravuga ngo ikindi bari kugendera mu munyenga w'itini nago bari gushaka kugendera mu munyenga wa mwuka wera mitamubaza ngo nose umunyenga w'idini n'umunyenga wa mwuka wera wabitandukanye uti ahita mbwira ngo benshi ngo ariye korokana ari kubyina nyine indirimbo cyabakabyina injyana z'ingoma bakubise ukuntu umwana arabusirimbye nyine ariko muri we mutunguye wasanga no kuri nibishashe guse none mitamubaze none se ngiye yo mbyina ko nkunda gukubyinira iyo mbyina mba ni kubyina muki gitonde ngo nakubwiye ngo abanya kajagari ubitega amatwi mbwire ndonyera tuza araje arambwiye ngo rero ngo abantu benshi bari kugendera ku ndirimbo z'abahanzi bakazigurukiramo ariko nta nimwe wasanga ari kuvanga reka nsenye no ndirimbo igume muri ngiye komeza imvomerere ubwo butumwa bukomeze bube muri nge bijye bukomeza kumvomera ahubwo busigaho ngaho bagata bagenda hashize umwanya mbona nyine nicaranye n'abandi bantu benshi nabatabaza cyane kuri za ntebe z'umweru hirya ya ntebe Yesu yaricayeho mbona hicaye abandi bagabo babiri babiri bwo babaye batanu ngiye kumva numva arakebutse umwe yarafite inkota undafite igikombe aramubwira ngo iyo nkota yawe yirebeshe mwisi bona se ayicurika ireba hasi nyine urabona umutwe w'inkota bumurabye hasi ndabireba cyane bona inkota irashishagirana bona ifite ubuki ntarabona icyuma gicyaye gutyo ariko mitamo arahindutse mu maso numva aravuze ngo narababuriye cyane ngo banga kumva ngo bahera mu munyanga w'idini ngo banze kunyumvira kuburetse umujinya wanjye kumanuka isi muri ako kanya giye kubana babwa ngo rero ngo iyi nama ngo giye twaturimo ngo niyo kugira ngo mbatume imbuzi ya nyuma mugire mubwire abantu ngo umunsi w'iteka uraje uje ku bantu kandi umanutse umeze nk'umuriro utwika nk'itanura bivuga ngo uzatwika abanyabyaha bose iyo jambo twasubiye muri marage nabwiwe gutyo ndamutambaza none se ugiye guhituza ubu ngubu kuko nyise urakara aravuga ngo hoya ngo singiye kwitanza mubanze mugiye kumbwira abantu abari bwemere bagahindukira bakaba mu byo barimo nuko araje arambwira ngo rero ntugire ngo nuko bakunda umuziki gusa mu idini ahubwo benshi bawubyinana ibyaha ari waraye ngo muri roki araza agahita yitwikiriza imyambaro miremire akaza agasirimba ari waraye yishe araza agahita yitwikiriza ikoti akaza agasirimba ariko ibyo ngibyo birambabaje arongera ambwira amagambo akomeye aravuga ngo umunsi w'iteka uje mu bantu ati kandi mbere na mbere uje mu bantu bamenye izina ryayo bitirirwa ngo barasenga aravuga ngo benshi biyambitse uruhu rw'intama imbere ari amasega aravuga ngo benshi bagaragara nk'abakijijwe ariko muri bo nta gukizwa bafite aravuga ngo kandi uhere mu b'imbere cyane aravuga ngo uhere mu b'imbere cyane bo mwita ngo nabakomeye ndavuga ati none se twakora iki kugira ngo ibyo ngibyo byiza tubyirinde aravuga ngo nta gihe nigeze mbatumaho iramwa ngo reba ku munsi w'iteka umanukira ku bwa Nowa baraburiwe banga kumva umwuzuro urinda ubice umunsi w'iteka wongera kumanuka i Sodomu n'i Gomora barabwirwa ntibumva umuriro abatwika yabwirwa ngo mu gihugu cy'u Rwanda umunsi w'iteka wagiye uhaza ntibatinyuka bavuga ngo reka tubireke ndavuga ati hariya twahageze ati hatera umutingito mpita nibuka umutingito yabaye 2005 ngo byari ukugira ngo ukangure abantu bave mu byo barimo urunyuma ngo n'ibyabaye muri iyi myaka aciyemo amazi agenda atwara ibintu n'abantu yari igikanguzo abantu kuguma mu byaha aravuga ngo n'umunsi w'iteka uziye kuri buri muntu wanze kumva ndavuga ngo noneho tugiye gupfa aravuga ngo gupfa muzapfa nimutemera ariko ngo hahirwa bapfapfira mu mwami ndavuga ngo ntacyo ndavuga ati noneho duhereza imbaraga zo kugira ngo dushobozwe gutsinda kuko iyi si turimo iratugoye ahita ambwira ngo nimba ikugoye ahita anyereka ba Sitefano aramwanga ngo mbese kuki ba Sitefano
bemeye kwihangana bakanga kurekura gakondo yabo bakemera kwicishwa amabuye baka bageze mu bwami bwo mu ijuru ndavuga ngo rero ba Stefano barafite kwizera kurenza kwacu binyejana turimo biragoye ndatuza ashize umwanya arambwira ngo mbese wirebye imikirizwe y'iki gihe ubona igeze abantu heshye ndavuga ati nayo nkurikije igihe nakirijwe mbona ibintu ari byiza ariko bimaze kugenda bihinduka arambwira ngo ngumereze urugero rwa mbere ndavuga ati mbere turi kwiga umubatizo batwigishaga yuko gukora icyaha ari icyaha ko gusambana bitemeye kunywa inzoga bitemewe muri make ikisa n'ikizira cyose ataravuga ngo ni kiri cyane gitoye arambwira ngo ibyo ngibyo ntibigaragara none se abantu bamenyera bakamenyera uruhimbi rwera atavuga iryo jambo abantu bamenyera uruhimbi rwera ngo ntabwo babyite nk'icyaha ngo basutsweho amavuta aravuga ngo amavuta mwasutsweho si amavuta ubwo ni ibivuta kuko iyo uza gusukwaho amavuta wari gutinya aho ugiye gukandagira arambwira ngo umutambyi wa kera iyo yageraga hera muri we akiranuka yatahaga amahoro ariko ngo yageraga hera nta gukiranuka muri bafite yarahogaga aravuga ngo impamvu muri iki gihe ubona ubutumwa butacyumvikanwa cyane nuko mu bantu benshi bari kujya hera bafite ibizira abo bagaburiye ntibakibagaburira ibintu bizima ubwo bagabura ibintu bipfuye nibavu nta muntu gihembuka cyane none bivuga ko umusambanyi ari kubwiriza abagaburira abandi busambanyi ati none ijambo rivuga ngo iki mpita mbona muri buriya butumwa bwiza bw'amatayo aho bavugaga ngo umuntu mwiza atanga icyo afite kandi ngo ntawe ubiba imbuto mbi ndavuga ati nibyo koko sinaba ntukana ngo nze kwigisha ibintu ngo byo kudatukana ndavuga ati bivuga ngo imbaraga zindimo izo ngomba kugaburira abandi nimba ndi umunyantege nke ndahereza abandi intege nkeya iyo mpita avuga ati noneho tubabarire tugiye kwisubiraho njye mpita nishyira mu gatebo ka twese nyine kuko niko ijambo rivuga witse umukiranutsi aba yise imana inyabinyuma ndavuga ati ngaho rero ahita azinga igitebo yari afite arambwira aratubwira nabonaga turi abantu benshi avuga ngo ngaho nimugende mutange imbuzi kuko umunsi w'Uwiteka uraje mburira abantu kuko umunsi w'Uwiteka uraje muri ako kanya kimara kubumba igitabo nahise mpindukira mpita mbona umugabo nyine uri iruhande aravuga ati wumvishije ubutumwa baduhaye tujye kubwira abantu arambwira ngo ngewe sinzongera kubivuga kuko ngo ngiye kubivuga bakavuga ngo ibyo ngibyo uvuga ngo ntabwo bigezweho abandi bakavuga ngo niyo mpamvu ngo udatera imbere wajya uzana ibintu byiza zana ibintu byiza twibwira ngo tukiri muri bya bindi bivuga ngo ejo ngo tuzapfa reka urupfu se ruri hehe abantu ntabwo bagiye ati reka ati twebwe tuye mu bintu neza turi kunezerwa aho isi iraryoshye urazana ngo ibyiyicyate nimba birancyaza rero bati rero ubishe ukuntu Yesu abivuze yarakaye dushake duhaguruke rero cyangwa gutera amabuye atubwiye urugero rwa kuri Stefano ko atigeze agira ute atanga gakondo bivuge ngo turemera kwicwa ariko tuvuge ubutumwa bwiza mpita mubwira rero mpita mvuga atari kureba ba Petero cyangwa ba Yesaya cyangwa ba Ezekiyeli kuki bajyaga gutanga ubutumwa bakabafunga tugire bisigaye mbyibazaho niba barabafungaga twebwe tukaba tuva mu bivuga buto tukagira iwacu ari amahoro nta n'udukubise urushyi ubwo akenshi barajya no kureka imibaga kubera amashyi ati apotre araje cyangwa umukozi w'imana ati arayataje ntitugire ngo uyu ese tuvuge tuvugishe ukuri ari abubu ari n'aba kera ntibande arahagaze mu kuri ntuvuma natwe turi kumwe atambwira ati shaka ntabwo mbizi kandi mbona ukuze mbona uri umuntu mukuru ndabwira ati arahagaze mu kuri n'aba kera kuko bari bemewe kubabazwa bakazira kristo bamwe bakemera kurwaho uruhu abandi bakababamba bacuritse abandi bakabateka mu mavuta abandi bakabakora ibyo bashaka abandi bakabahereza intare bakemera gupfira umwami tuvugishe ukuri bumwe bakwica bikemewe ngo reka kuhapiga umwana ngo ese ngo bajye bantuka ngo urimo abona atera imbere urumva ngo Yesu nawe ngo azamanuke abyivugire ubwo ni muri bamwe bahawe ubutumwa bivuge ngo abantu bahabwa ubutumwa bwa Yesu bakabugoreka akaba kuvuga ukuri nabo umunsi w'Uwiteka uramanutse kuri bo
abo nibo babari muri kujyadiriye nabaze yavuga ati wowe uzahora hasi wowe tirikirike ati ntibikigezweho nubona utazi utavuga na ri ugiye wifondamo na kari ushaka umukiri tubwa tuvuko nimbwiye ubwa ati zomene irabihinduye ubihireke kandi ntabyo ubwiwe urugufinda ibintu eh ndavuga ati rani bara ugiye kugera nawe ugiye kujya muri cyo gitabo cyane bagiye kubibishingwe ibintu yavana guva ko yarakaye sinamubaza gutumva gushya ngo bona banaga ahubwo unatinyuka ngo natibwe ukamubaza ubwa ati impamvu namubazaga kuko ngewe igunda kumubaza keje karansubiza akanansubanurira kuko ndacyari umwana ngiye nyine kuyoborwa nawe araje abangwa ngo abana se shaho ngo umwana se ngo avuga imbere ya se ngo cyangwa se ni umubwira batereka da uri umwana yari kwase arisanzura iyo uzi ko ntako se ufite urisanzura ukavuga ati papa akaguruka arandya ubutwe urandya ukamubwira byose se nutinye kumubwira bivuge ko nawe iso ntago mufitiye icyizere biba birangiye aho tukimara kuganira nabo nibaduhananywe ubutumwa ya ntebe bwa butumwa baduhereza bwo tubati mugende mugiye kumbwira abantu imbuzi ya nyuma nibwo nagiye kubona mbona ya ntebe ibaye nkivuyeho ha handi hepfo reho hasi nabonaga muri warazamutse oya ya ntebe Yesu aricye n'abantu ba bane Yesu aricye hagati abandi bamukikije babiri babiri ngiye kubona mbona umuriro mbega umuriro urabona ukuntu batwika nk'urwiri ukuntu umuriro ushya cyangwa amashara utwika ugenda ufata n'ibindi niko nabonye umuriro wazamutse nabona guva nk'ahantu nyine mu cyobo mbona uzamuka utwika ibyatsi utwika ibiti utwika buri kantu kose mbona urusigota rwa rusengero babandi bantu barimo bibyinira mbona abantu bari kubyina urusengero rwota ndamanuka niruka ati mvuze induru ati nimuhunge murapfuye nkabona barandebye atishuriya rekada ejo amuveho nikomeza utere ndirimbo yewe ti murapfuye muri ugiye kubatwika abantu banga kumva umurugo turusengero benshi bagiye kubibona babona amadirishya umuriro wabo gose bagiye kujya mu miryango basanga umuriro urimo baravuga ngo turapfuye ngo kandi twe twe twaburiwe ngo tubigenze nti nibwo nataye kubona nataye kwihana bihanira iki amatakiranguye kwihana wageze mu gihano ntacyo bimaze kwihana ari ukugeze mu kaga umunsi w'iteka wageze ntacyo bimaze ahubwo ihana umunsi w'iteka utarakugeraho nuko ngiye kubona mbona ndataka mvuze induru avuga ati Yesu we tabara abantu barahiye ngiye kubona mbona cyakora nuko yashara mu masengero ngiye kubona mbona hari bamwe amabati igisenge sukuru cyavuyeho hari ingabo zamanutse zitaziropora bamwe muri ba bandi kuri bari bakishijwe bamwe babibyina muri bo bafite gukiranuka ngiye kubona nkabona amababa baraje akamukora nkahita mbona arameze amababa agatatu abandi umuriro urabashiririza n'insengero mbona barahiye insengero ziraguruma nambona urahiye sinigeze mbona niba bakujyanye sinigeze mbona banasigayemo naherutse mbona shya gusa ariko mbona abantu benshi bagiye bajyana mbona bahiye nibo bari benshi kubajyanywe kuko sinongeye kubona umuntu utera iteraniro sinongeye kuba umuntu uririmba ya ndirimbo ayibaterera ikareka ubwo nabonaga bose ati turapfuye gupfa kwabo rero birangira gutyo mukupera nibwo nasema bwa rino jambo bwa ngo umunsi w'iteka uri hafi asaba umunsi uwo munsi rero wateganyijwe ku muntu wanze kwihana ku muntu wanze kwihana akenshi iri jambo ntabwo riri kureba abapagani bari hano hanze riri abantu bitirirwa izina ry'Imana kuko ni nabo cyane Imana ibabaye cyane nibwo haciyemo iminsi itimeze irindi jambo ryo muri Tito rivuga ngo icyatumye ngusiga ikereti utunganye byasiga bidatunganye aho ngaho mpabwa amakuru menshi irambwira ngo mbese ni Tito igice cya gatanu igice cya mbere umurongo wa gatanu haranditse ngo icyatumye ngusiga ikereti
ni ukugira ngo utunganye byasigaye bidatunganye kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse bivuga ngo umukuru w'itorero buri muntu wese afite ishingano Imana yamuhaye nushaka uri mu rugo rwawe uri umukuru w'iryo torero mu rugo rwawe nushaka uri muri business runaka hari byagwaye kugira ngo utunganyirize abantu aho nabwiye amakuru akomeye jyewe nabwiye Imana sizigira ngira ubwoba bwo kuvuga ubutumwa ko yarambwiye ngo we nzajya nkukoresha nk'uko nshaka kuko nkukuye ahantu isonaye ku batari gukura irambwira ngo mbese ni gute umuntu abyara abana yamara kubyara abana abana byaye akaba ari baza gusambanya batabaze mu bashye ati sebyo bibaho ati nago bibaho ati iyo ngiye iwanyu mu gihugu nago bihaba ndabati njya mbyumva ariko sintamo ndabona ufashe umwana wayabyaye arambwira ngo rega buriya iyo uyobora icyiciro runaka abo bantu uyobora ubu bakuriye bameze nk'abo babyaye iyo uhindukiye muri bo ukagira uwo ukoresha icyaha cy'ubusambanyi ubaye nk'aho usambanyije umwana wawe ahita abivuga mu buryo bijyanye n'amatore cyangwa amadini ntabwo yabwiye idini runaka oyaye ntabwo yambwiye idini runaka kwesha atavuga ati bwo nta tepere yo kubwira oya sadepere si katolike si cachi zandi madini asanzwe umuntu wese uyobora icyiciro arimo arabanga cyane cyane abantu bitirirwa izina ryayo imana niho igiye guhera iravuga ngo ni gute ubona bishop azajya gukora deliverance agakora deliverance umwana w'umukobwa akubwira ngo umukoshi uri kumabereye ukuramo imyenda ngo ukureho imikoshi icyo kirikiri kibabaza imana iri mu ijuru hashira umwanya ukajya gusanga aramubwiye ati umwaku kuvuyeho niko imana imbwiye hashira igihe kinini ugasanga ashatse undi mugore nawe wundi ati kuramo imyenda ati imbwiye yuko guhura njye nawe ari byo bikumwakura ibyo byose buri ijambo ravuga ngo urabikuranga kwihorera ukibwira ko muhanye nawe uko wabigenza kose nushaka uri mu kirere kigera hehe na hantu imana itagera irambwira ngo rero impamvu mubwira iryo jambo gushyira abakuru b'itorero mu mwanya wabo ni ukugira ngo buri muntu wese mu cyiciro arimo abashe kwisuzuma yininiri ajye mu cyiciro kiba agomba kujyamo kuko nyiri umurimo naza nyiri ntama akaza kukubaza ngo umukumbi naguhaye urishye agasanga hari uwo ukurega uri murahebeba ku bitugu byawe uzamuzira muri wa munsi ugiye kuza uzira abanyabyaha uzaguheraho ndaje irabwira ngo inkoni iramanutse gukubita abantu banze kumva benshi twarumvishe twanga kumva benshi twaraburiwe turavuga ngo reka da ibyo ngibyo gusa ngo igikwe navutse sanga bavuga ngo Yesu araje ngo biza baryare iramwe ngo tuzatungurwa nk'ubwo ku bwanu abantu batunguwe bazi ko imvura iri kujojo bitari bube nyinshi bavugira ngo iri buhite yaba ngo nabwo turatunguwe yaba ngo umunsi w'Uwiteka nta muntu umwe uzawutoroka ubukishijwe ubudakishijwe wese uzamugeraho ariko umuntu ukishijwe neza hari uburinzi imushyizeho kuko umuntu ukishijwe nimba izadukubitiramo hagati ariko ukishijwe azabireba ariko hari uburinzi bumuriho ni inkoni y'Uwiteka iramanutse nimba umuriro ugiye kumanuka ugatwika abanyabyaha bakabishingwe uramanuka mu baririmbyi umanuke bavuga butumwa umanuke mu bahanuzi umanuke bashumba n'abapasiteri umanuke mu makuru w'amadini umanuke mu matitire runaka mu bacuruzi kugira ngo uze gusuzuma twarabure twanga kumva irambwira ngo rero impamvu ngo ubwire iryo jambo kugira ngo dutunganye yaba ngo abakuru b'itore benshi bari kuyobora amadini bafite abandi bagore kandi ntibyemewe bari kuba bafite abandi bana mu gasozi kandi bitemewe ntabwo ibyo byose ari amarira y'abari abana barize aho nyabika imana ibabajwe n'amarira y'abana ubyaragura mu gasozi kandi yaragwaye inshingano warasezeranye mbere y'imana ukavuga ngo sinzigira ngo uce inyuma ariko ibyo byose si uca inyuma umuntu wabura uca inyuma imana yaguhamagaye kugira icyizere
wowe uhanura ugahanura mu izina rya Yesu yego ba Yesu babaye benshi waraje ugashyiraho Yesu Kristo uvangwa ni kwimbwiye ari kushaka indamu by'indamu yawe bigiye kurangira giye kugera ikupe nta magambo agiye imbwira ko byose bikugera bimanuka bikugera bigaruka yavanga hari abantu benshi bazanye indambi mu murimo w'Imana baryamira abari bari mukuri abibinyoma bari bo bakora yavuga ngo nuko ikinyoma gihabwa intebe baraje baragihereza kiricara yavanga abo bose nabo bagiye kurwa n'isoni igiye guhera mu bashumba ihere mu baririmbyi ihere mu bavuga butumwa ihere mu bahanuzi ihere mu bakristo umwe yuramanutse inkoni ramanutse igiye gukubita itarebye ku ruhande igeze mu ngo igeze mu masoko igeze mu tuzirunaka ntagije kureba ngo abantu baravuze yubwa yiriziye maze igiye ivuga ngo uteje inzara abantu barabipinga ariko iramanutse yaraje igiye kumanura inzige zigiye kubikegeta ati ntabwo yangira afite abamiliyoni izabikegeta uko byaba ngo uzabika stock reka ngeze niziza uzamenye ko byaje iranjira hambwira ngo rero abo bose ndashaka ko bajya mu mwanya wabo uwo nahaye inshingano wese nayikoreshe neza niyo mpamvu yatumye musiga ibwira amagambo akomeye intambara ntayo nzi ntabwo nigeze nyibona nari muto nari ifite imyaka 2 mva ntayo nzi ya jenoside ariko yambwiye amakuru menshi irambwira ngo ikintu kibabaza cyane iki gihugu igifiteho ibintu byiza ishaka kuzagikorera ariko ibabajwe n'abantu bayirimo iravuga ngo ijye kuturinda uriya munsi cyangwa cya cyago cyakije mu Rwanda harabo yarinze benshi kandi baba ngo uriya munsi n'undi ndamana nzagukorera mara nimbona ndokotse nzakuvugira nimbona imigira ibiri byinshi ntari nzi banyagirwa banyweye amazi arimo amaraso abanyweye amazi arimo ubwonko abo bavanywe muri tuwareti imana ikakurokora abo yagiye mu byobo abageze amasisi benshi bagiye babyimba ibirenge hari abagiye bagwa amasisi bakagwa mu ruzi rwari ruhari rw'imasisi ingoni igati mwekinyira mu kirere wowe ikakurinda ukambuka amahoro abo yagiye irinda ikakurinda umuhini baguhaye ubuhiri bakabugukubita ariko ikashyiraho ikiganza cyayo ikakurinda gusara abo batemaguwe yarageze ikajya muri bwa buribwe bw'ibisebe ikongera ikahateranya ikahashiririza ikakurinda kurwara kanseri ikakurinda kurwara inkurikizi izindi nuko waba urwaye ukundi ko ariwe kose ariko imana yarahabaye irakurinda none tuyituye kuyigomera imana irababaye iravuze ngo umunsi wayo uraje umunsi w'iteka ugiye kuzira abanyabyaha banze kumva ariko iravuga hepfo kuri iri jambo iravuga ngo abantu bubaha uwiteka ngo bazakinagira mu kiraro nk'inyana aleluya ubwo bivuga ngo rero umuntu wese uzi ko akora ibyo gukiranuka nabikomeze kuko hari ingororano aravuga ngo kandi abakiranutsi bazakandagira abanyabyaha munsi y'ibirenge byabo bivuga ngo bazagira ijambo bo nta jambo bafite igihe bazaba bagoswe bazaba batagira ngo dusengere bavuga ati have twasengaga tukirinda ibyaha bakatubwira ngo twarayobye nibo bivuga ngo bazaba karajya munsi y'ibirenge ntabwo uzamujya hejuru ngo umukandagire kuko abakurusha amahane nuko aba ari guhandwa ariko buriya araguhitana ariko hari ijambo uzaba wahawe ijambo we ntaryo afite bivuga ngo rero tugomba kuba maso ubwo rusengero rero rumaze gushya nta biri nongeye kubona rwarahiye ruragurumana rurangikugurumana birarangira mpita mbona afashe nyine igitabo bibure mbona ntangiye kugenda mbwira abantu ubugore bwa butumwa niyo mpamvu ngeza rero kugira ngo mbibwire buri muntu wese nzi ko nta muntu n'umwe imana itaremye shitari ntagarema biravuga ngo hari umuntu wa shitani ngo hari n'umuntu rekareka shitari ntagarema twese twaremwe n'imana turemwa mu ishusho yayo n'imana yaturemye ituremera kugira ngo dukore imirimo myiza urumva kandi ntabwo yaturemeye umubabaro ntabwo yaturemeye kubabazwa
ahubwo umwanzi satani ahora turwanya bivuga ngo rero humura uri mu kurwanywa humura uri barufite ibibazo byinshi humura uri kubanuka burara ariko ukomeza ukiranuke imbere yacu hari ingororano nziza ariko ndagufata ati nawe wiyumvishe muri icyo gika cyo kugira ngo uwo munsi witeka utazazwa gusangaho uzazira abanyabyaha ari umusambanyi ari umusinzi barabazinywera akaza kuzinywera kurimba akagurutsa abantu abazaga gushaka ibyo bivuta bakaza kuyobya ubwoko bw'Imana bose muri uzabarya nibatihana nibatihana babazize uwiteka ziracyariho ateze ibiganza avuga ngo reka ndebe ko hari uwazi iyo mpamvu iyo nkota yayicuritse mu isi avuga ati manuriye yicurika iyo nkota mu isi mpita mbona narakara bivuga ngo iyo nkota izaturya nitwanga kumva tukagumwa nkota izaturya bivuga ngo umuntu wese ujya gukinisha Imana akayikinishiriza hariya ku ruhimbi uruhimbi rurera ntago ari rwo gukiniraho ntago ari akabyiniro ntago ari stage ntago ari boate twe twazibagamo turabizi gukora ibyo ushaka ariko bivuga ngo uruhimbi rurera nyimavu yavuze ngo mbese abatambyi ba mbere iyo bahageraga baga bameze gute yarabanza akihezura akareba ko ariko abikigereka da Imana mwishi turengere rero ubwo nubwo butumwa nahawe umwami Imana aduhana umugisha murakoze ngira ngo abari badukurikiye mwumvise ubutumwa Sofia aduhaye kandi rwose ubu butumwa buratureba twese nta muntu numwe utarebwa n'ubu butumwa umuririmbyi yararimbye aravuga ngo uwo mukiza Yesu yarapfuye arazuka nanubari mwijuru ateze ibiganza umwizera wese azabona ubugingo umwizera uyu munsi arakwakira nuramuka wizeye umwami Yesu uyu munsi nawe arakwakira va mu byaha va mu nzira mbi kuko abari mu byaha bagiye kurimbuka abari muri iyo nzira y'abakiranirwa bagiye kurimbuka ibi turabivuga bamwe bakaduseka ntibabyiteho ngo babyumve ariko umunsi uyu muriro uzabuje bantu mudukurikiye nta uzabakihana ngo bikunde kwihana ni none bigishoboka ko wihana ugatunganira Imana Imana rero ibaho umugisha abari badukurikiranye mwese kandi Sofia rwose nawe Imana iguha umugisha ko wemeye kuyumvira ubu butumwe wahawe ukomeze ubutambutse ubugeze ku bantu abumva bumve abanga kumva nyine ubwo nabwo bazazira ko bumvise bakanga kumvira uruva ko mwatumwe muri abavuga butumwa benshi ariko bamwe batangira kugugisha makabwira bati ubu butumwa duhawe ntabwo bwazatuma turya ntibwazatuma tugira agaciro ntibwazatuma tugira icyubahiro ntibwazatuma tugira amafaranga hanyuma rero nabo batangira kubusuzugura bashaka kugira ngo bishyiriremo ubwabo buzatuma babona indamo ariko we ntuzabikore uzakomeza utanga ubutumwa nk'uko Imana yabuguhaye Imana rero ibaho umugisha abari badukurikiranye mwese aho muri hose mukomeze kugubwa neza kandi pe mutekereze kuko ibi bintu Imana yavuze bizasohora nta kintu na kimwe Imana yavuze kitazasohora rero icyo nababwira ni ukubabwira ngo muhunge mudapfa reka rero sabe Sofia abasengera abari badukurikiranye mwese abasabire imbaraga zo kumvira Imana bya bindi byakunaniye Imana iguha imbaraga kugira ngo ubishobore mu izina rya Yesu basengere Sofia Mana data twese uri mu ijuru uri Imana kwizerwa no kwiringirwa uri Imana nyir'ubutware n'ubushobozi ubwoko bwabwo bishe ijambo nanjye ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo bashoboze gukurwaho ya migozi y'umwanzi Satani yabaziritse niwe ufite imbaraga zo kubagobotora kubakora mu menyo ya shitani niwe ufite imbaraga zo kugira ngo ubabature bakure mu byabatwazaga igitugu ndakwinginze cyane rero izo mbaraga zawe zibamanukireho uzimanure ku batarakumenya babashe kumenya bamurikira inzira babashe kubona umucyo wawe batambuke mu izina rya Yesu ikindi kiri basaba imbaraga zo kureka
bamara kureka bakareka ibidafite umumaro ahubwo bakakwizera urangiza ukaye imbaraga zo kugira ngo bakomeze urugendo bakazasha kubona mwami Yesu rero ijambo rigere kuri buri umwe wese rimubera inkomezi rimwambutse rimuzure rimukize kugira ngo nyagora kuma kurya munsi atazagira uwireguza avuga ngo ntacyo numvise ngo rero kuganze tegeke rero muri uyu mwanya buri muntu wese umugire neza umuhe umugisha ayi nyagora ku ngoma bakumviye nabo bakitondera amategeko yawe komeza ubagurire imbago n'abandi nabakiri mu nzira abahindutse bakavuga ko bagiye kureka ibibi de kohereza imbaraga kandi warinde satani kugira ngo atonya kuboshya akabasubiza mu moshya babera ubwugamo rero babera umutabazi komeza kubarwanira ku manywa n'ijoro urakoze kubishe gusenga twizeye mu isa rya Yesu Kristo mwami wacu amen.